Kaboyi umwaka w'imikino mu cyiciro cya mbere wagenze gute muri rusange nyuma yo kugera muri Rayon Sports? Umwaka w'imikino navuga ko wagenze neza kuko twatangiye dukina shampiyona kandi tukaba dushuje tunayegukanye, navuga ko wagendekeye neza cyane. Itandukaniro rya Inyemera na Rayon Sports wazemo irihe? Itandukaniro rirahari kuko ni ekipe zirutanwa, yaba ku mafaranga yabo no mu bakinnyi, ntabwo abakinnyi baba bangana. Kandi Rayon Sports ni ikipe imbere igihe, ni ikipe igwa amafaranga afatika, uvuga ati amafaranga ikintu nayakoresha akangirira akamaro, navuga ko ari ikipe nziza iruta Inyemera. Uyu mwaka ni izihe challenges cyangwa se imbogamizi wahuye nazo we ku giti cyawe ndetse na ekipe muri rusange? Kuri njyewe navuga ko nta mbogamizi nazo kuko ntaje nshaka igikombe kandi ndakibonye, ntabwo navuga muri Rayon Sports imbogamizi nahuye nazo cyane. Inyemera ni ekipe yabatsinze ariko wanakiniye abantu mbere y'iriya match niwe bari biteze ibisubizo byinshi biranga, byagenze gute? Mu mupira bibaho birashoboka kuko habaho gutsindwa no kunganya, rero twagiye nyine ubwo yari yadutubwiye kurusha uko twiteguye biba ngombwa kwidutsinda. Umwe mu bakinnyi navuga bari bahetse Rayon Sports izabayo yagiye hanze umwaka washize, uyu mwaka we ugiye kuza ubona utari ku rwego rwo kujya hanze, ese muri ekipe abandi bakinnyi ubona bashobora kuba bari ku rwego rurenze rwa shampiyona yacu? Ku bakinnyi barimo ariko nyine burya kugira ngo ugende uve ahantu ujye ahandi bisaba kubikorera, birasaba kuzakora cyane kandi nabwo ukabanza wakorera ekipe ukinira, wasoza ayo masezerano ukabona kuvugana n'ekipe cyangwa se waba ugifite amasezerano na ekipe igushaka ikavugana na ekipe ukinira. Intego yawe ubundi muri kariyeri ni iyihe? Ni ukuzakina ku rwego? Navuga ngo intego yanjye ntayindi, intego yanjye ni ugukina umupira nkagera kure kandi nkavanamo akantu ku buryo nzajya nicara mvuga ati dore ikintu navanye muri football ni iki ngiki. Ntabwo nzi amasezerano ufite n'ikipe ya Rayon Sports ariko nakubaza ati shampiyona irarangiye, nta zindi ekipe zirakuvugisha cyangwa se yaba mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda? Ntazo, nta kipe ndi kuvugana nayo kuko niyo yanshaka, ntabwo navugana nayo kuko nyiri gukina Rayon yavugana na Rayon Sports. Mu bindi Kabo, ninde role model wawe mu mupira? Ninde urebe, ni uwuhe mukinnyi ureberaho nk'umukinnyi wenda mpuzamahanga cyangwa mu Rwanda, umukinnyi w'icyitegererezo wawe ni? Yanjye umukinnyi nkunda cyane ni umukinnyi bita Mbappe. Naho mu bakobwa? Mu bakobwa ntawe ndabona. Kabo wawe wa mbere mu cyiciro cya mbere ukinira Rayon Sports wagenze gute mu camashyi? Wagenze neza cyane, buriya ko tushoje mu byishimo gusa byo gutwara igikombe. Mu cyumweru cyashize watwaye igihembo nk'umukinnyi mwiza wa Gashyantare muri Rayon Sports, ubikesha iki byo? Navuga ko atari njye wabyifashijemo, nafatanyije na bagenzi banjye, nasanze turakorana turumvikana ndetse mbifashwamo n'umutoza wangiriye icyizere, mu by'ukuri ndashima Imana. Igikombe cy'amahoro cyakomeje, intego mufite ni izihe? Se ko twabonye Inyemera ibatsinda muri shampiyona ari shampiyona nyine mugakomeza, ko shampiyona ari marato wenda umuntu agira amahirwe ya kabiri, nta challenges mubona zishobora kuba wenda mu gikombe cy'amahoro cyane ko abari match imwe na retour ikipe igahita ivamo? Wafite ikintu cya mbere, intego nasanze ekipe ifite kuko naje muri phase retour, naje nsanga bafite intego y'utwara igikombe. Icyo nafashije rero ni ukurinda ibyagezweho mfatanyije na bagenzi banjye. Icya mbere nasanze ari intego gutwara igikombe, wari twamaze kugitwara, igikombe cy'amahoro nicyo gikurikiyeho, kandi intego nasanze ari imwe yo gutwara igikombe byombi. Ni ukuvuga ngo tugomba gushyiramo imbaraga tugakomeza tugafatanya kuko ntabwo birarangira, kandi birashoboka ko nacyo twagitwara kubera yuko turashoboye kandi imbaraga turazifite. Imakire, buri mukinnyi wese atangira sezo afite intego runaka yihaye n'ibintu yifuza kugeraho, kuri wowe ukurikije uko wabibonye muri shampiyona kugeza aho igeze ubu ngubu, intego zanjye ntabwo ibintu byose wabigeraho icyarimwe, ariko zimwe muri zo ngenda nzigeraho kandi biragaragara. Urugendo ntabwo rwari rworoshye, yari inzira ndende, ikipe yari itangiye ikaza ihita ijya Premier Division kandi ikaza mu myanya myiza hakiri kare, ndetse ikabasha n'utwara igikombe. Twari urugendo rurerure, ariko kubera ko twariyemo generation imwe tumenyereye ibikombe tuzi uburyo bwabyo, twaje dufite intego ari niyo cyadufashije kugeza ubu ngubu. Nk'umuntu wari umenyereye ibikombe cyangwa se kwegukana ibikombe, navuga ko hari ibiganiro byawe na Rayon Sports byari bihabanye wenda n'iby'umwana muto ugishaka no kuba yakina umupira. Ni iki cyakwemeje kuri Rayon Sports ibintu irimo, navuga ngo biseriye kuba wenda bazatwara igikombe cya shampiyona? Banyakiriye neza,
ibyo twavuganye byose babikorera ku gihe kandi aho navuye nari maze igihe ntakina abanyakira bampa n'igihe kandi mu by'ukuri bajyaje kubahiriza bimwe mu byo twavuganye byose kugeza nta n'ubu tumenyanye neza nicyo kizere nagize birangira mba umwana mu rugo n'ababa ababyeyi. Captain Kalimba, hari challenges umupira w'amaguru w'abagore ufite urugero twabonye nk'ikibuga cya Freedom gifite file zifite amabuye biriya bintu mu byakira gute ubundi bibaca intege ku rwego rungana iki? Biriya bintu biduca intege ku rwego runini percentage iri hejuru cyane kuko bari bivuga bibi ushobora kubona umukinnyi hano kuri tapi wabona n'ahari ukagira ngo n'undi muntu ubonye wa kabiri atari wari wabonye hava imvune nyinshi akenshi ama ekipe nkatwe tumenyereye ibibuga byiza biradutonda akenshi naho dutakariza biduca intege ndetse tunasaba ubuyobozi bubishinzwe federation ndetse n'abandi ko badufasha bakadushakira natwe ibibuga byiza nk'abana b'abakobwa. Tumaze imyaka nta mukinnyi usohoka hanze wenda ngo shayininge ndetse uko mbitekereza nta uragi burayi ngo umukinnyi mwiza bitandukanye nuko i Bugande urabaza abakinnyi bagiye muri za Finland na za Suède ubona habura iki kugira ngo tugire abakinnyi baba professionnel? Ikibura ni urwego rwa shampiyona ni ukongera amakipe akaba menshi na competition bakagira ibyo bafasha amakipe atishoboye menshi ikindi bakongera amamatch ya kipe nasiyonali ya match ya gishuti ndetse twitabira kuko akenshi mu Bugande nibaza ko abakinnyi benshi bajya hanze icyo bakona ubwo buryo bwo gusohoka kubera mu makipe nasiyonali bakina kenshi basohoka kenshi aba agent barababona ko baba bakinnyi twe nicyo kiburaje ekipe nasiyonali toujours tugire duhabwe igihe twitabwiyo natwe dukine baduhe igihe batwiteho bazi baturebe iyo ni motivation kuko ntabwo tuzakina rimwe mu myaka itatu uzagenda nawe wumva ko uragenda ongera ugaruke ariko nibihoraho ni motivation kuri twebwe cyane. Umaze gusohoka muri Champions League niba ntibeshye incuruzi nk'ebyiri ugiye gusohokana na Rayo muri AS Kigali nta mutari umwateye ahangaha ubona hari igishoboka cyangwa n'ubundi rwego rwa shampiyona yacu rurabagumisha hasi? Shampiyona yacu ntabwo navuga ko ari mbi cyane kuko mu bihe byashize nibwo we navuga ko ari bingu hari evolution ariko nka Rayon Sport bitewe n'uburyo twiteguye cyangwa n'abakinnyi dufite n'uburyo dushyigikiwe n'abayobozi abatoza beza hari icyizere ko hari icyo tuzereka abanyarwanda aho tuzagera. Muri weekend ishize Ferwafa yatanze lisance B ku batoza barimo umunani b'abagore biratanga sura ki kuri uyu mupira wa femini? Ni isura nziza kuko ni bamwe muri twe ni bamwe babuze bakina bizorohera urubyiruko rukiri inyuma cyangwa se n'abandi babyifuza ko bizoroha ko n'undi bazatozwa n'abandi babikozemo. Yego Kalimba, abantu baravuga bati Alice na nibagwire bamaze igihe kinini mu kibuga cyakoze baracyumva bafite imbaraga zo kuzakina wenda baracyafite inzozi zo gusohoka imyaka yawe urimo urugendo rusigaye nurujya he nubwo kurerwe? Football yacu nibaza yebwa n'abantu bake bashoboka kandi babishaka sinjye generation bavuga njyewe nta igihe kirahari ntabwo bazi imyaka yanjye bitiranye igihe ushobora kuba gutangira ukiri umwana umuntu akakubona kera kongera akakubona waratangiye uri muto bitavuze ko kuza singana na Gloria ndibaza ni muri generation yawe ko singana nawe sinzi imyaka ye ariko aramututa cyane ndacyafite igihe cyo gukina.